Dizerai que o Imani tuzamuye amajwi ya
Nu va trebui să facem asta. A Cristina, a Masaula, trebuie să nu zic mana, mai de facia. Ne gândim cu mazna cire, apă Cristo, la trăstăm în păroste, iar în gândim cu tiro, Mariano, am zis că am venit, am văzut că e vanze, nu este bun pentru tine și de mai mult va crea vizile de Iisus. Nu te vei în laza prima de tu ai eu, mă ca ieși în frumos. Aleluia! Se cuvinti mai ai văzut și mă, acolo aici a fără lui, omul de paroase e a canombe, bărica mea n-am o, n-am un cuvânt va crea în usagă de natură în ceși. Dar o bună, ar vă arba atunci și din mă, ainda vai baixar uma treina de um no ensinado ao homens. A base de cara hoje assim. O chão do qual foi Hansen e Zomba, você zombi, o água que tu maquia. A ali, a bocado com a maquia, o nome ali, o vaso com ali, a minha mãe que ficou outra com ali, a base a cada um bem, a água que tu maquia, a base de Jesus, a base de Jesus. Tugeze ku wa gatandatu
mubwiriza cumi na rimwe umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatandatu. Nyanyagiza imbuto yawe ku mazi kugira n'igisohora uzayibona hashize iminsi myinshi ubigabanye barindwi ndetse n'umunani kuko utazi icyago bizatera ku isi ibyo ari byo. Iyo ibicu byuzuyemo n'imvura bisandaza ku isi kandi igiti iyo kimwe cyerekeye ikusi cyangwa ikasikasi aho kiguye niho kiguma. Uhoraho yitegereza umuyaga w'amarira cyangwa uhoraho yitegereza ibicu umuntu asarura. Kuko utazi imva y'umuyaga iyo ari yo cyangwa uko amagufa akurira mu nda y'utwite ni ko utazi imirimo y'Imana ikora byose. Mu gitondo uri mu mbuto zawe kandi nimugoroba ntukamure ukuboko kwawe kuko utazi ikizera ari iki cyangwa kiriya cyangwa ariko byombi bizahwanya kuba byiza. Twakereza ijambo ry'Imana. Turakomeza gusoma ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bw'umwanditsi na Yohana igice cya kane umurongo wa mirongo itatu n'ine kugeza ku mirongo itatu n'umunani. Ubutumwa bwiza bw'umwanditsi na Yohana igice cya kane umurongo wa mirongo itatu n'ine kugeza ku mirongo itatu n'umunani. Dusome. Yesu arababwira ati ibyo kurya byanjye ni mugufi, ibyo kurya byanjye ni mugufi ibyo kurya byanjye no kurangiza umurimo we. Mbese nimuvuga ngo hasigaye amezi ane isarura rigasohora, dore ndababwira nimwibure amaso murebe imirimo y'uko mwibure amaso murebe imirima y'uko imaze kwera bisarura, umusaruzi ahabwe ibihembo ateranize imyaka ubugingo buhoraho ngo umubibyi n'umusaruzi banezerewe. Kuko ari ijambo ari by'ukuri ngo abibe umwe asarure undi. Nabatumye gusarura ibyo mutabize ibyo mutahinze kandi abandi barakoze namwe mwazunguye umurimo wabo wakirije amajyi. Tu
ukabona n'abasukuye kandi tutishwe n'ibyaha byose. Mu izina rya bagenzi baje bose mwami, ndapfukamye kugira ngo icyubahiro kibe icyawe Nyagasani Mana. Ibyo ukora n'ibidukorera biratangaje mwami Imana ishobora byose. Umutima waje urabiririmba, umutima waje urabyemera, ururimi rwacu rurabihamije. Kandi icyubahiro ni icyawe Yesu Kristo, ku mirimo itangaje kandi ku mazina yabera uyazi, kandi n'ibyo ugambije kudukorera bitangaje. Mu izina ryawe Yesu Kristo mubona, amen. Yesu ashimwe cyane. Murakoze cyane gufatanya nanjye mbakira nawe ngo ntabwo nzi aho mbihera. Sindi kumenya umushyitsi, sindi kumenya umusangwa, niyo mpamvu nigeze mbabwira ngo babiri itorero ry'ibanze ntibahaguruke ngo bakuru ntibahaguruke ngo bajye kubona ntibahaguruke. Twese duhagurukire hamwe. Haleluya. Tugiye gusangira ijambo ry'Imana. Iyo ndeba iteraniro uburyo rimeze, nibaza ibintu byinshi, ariko umutima wanjye wabona ibisubizo byinshi. Ni iteraniro benshi muri twe bamwe amaze igihe kinini, abandi gito, ariko duteranye na paruwase ntabwo ari igihe kinini cyane. Ubwa mbere nyuma y'amezi menshi narimo nibwira ko iyo tuje kumara igihe kinini kirenze iki twari kuzanye indirimbo twatangiye gusohora. Yewe na gahunda yatangiye kudushaka ngo ibyo tuyobore byose bikatubera bishya. Ariko ntibwo ibyatubaraza njye mbona ko abaririmbyi bakora repetisiyo buri gihe, iyo korari yo kuririmba bagakora repetisiyo bakitoza kugira ngo bajye kuririmba neza. Muheruka kwitoza hashize amezi umunani. Murumva se tutabwiye amashyi ko ibyo byose bishobora kubyiga. Haleluya. Kandi niba ndabwirwa kibagirwa n'indirimbo, kibagirwa n'uko wicaraga mu rusengero, kiri gutera ikibazo. Kuza gusa imbere y'Imana birahagije. Haleluya. Abantu benshi bajya bagira ibibazo iyo bageze imbere y'Imana gusenga, bagera imbere y'Imana bakabura icyo babwira Imana, bakumva umutima uramusunikira gusenga, ariko yapfukama akabura ngo babwire Imana. Umutima urashaka gusenga, umutima urashaka Imana, ariko amagambo ntayo. Nanjye rero Imana ndabonye n'abakristo icyo gihe bajya bakigeramo, nanjye igihe kigeramo nawe tukigeramo. Mushake ahari, ariko wagere imbere y'Imana ukabwira ko baranone ndakubwira iki. Nuzajya ubwira icyo gihe ukavuga ingoma yo gusenga. Duturize imbere y'Imana nuko wavuga ngo Mana, Mana, Yesu, Yesu, Mwuka wera. Ubu ni senga amasengesho ashobora gusenya imisozi. Nubwo amagambo yawe atari yakiriye, atarimo asobanura neza, ariko umutima wambere w'indirimbo murinje arinje mu mutima w'umuntu ngo ukizamuka ukajya imbere y'Imana. Iyo ukubera amagambo rimwe na rimwe ananirwa no gusohoka, umutima wawe warazamutse ukakomanga ku rugi Imana yihereye intego yawe, ukareba umutima wawe n'ibimwuzuye bikamusubiza. Hanyuma ntutaka ko batavuga ngo nabuze icyo mbwira Imana. Umutima wawe wabwira Imana. Haleluya. Umutima wawe wabwira Imana. Umutima wawe waririmbiye Imana, kandi umutima w'umuntu ni uw'Imana irema. Nari maze ibyumweru bigera kuri bitatu nganira na bakeya batukurikira muri ziriya nzira
zikorana ubuhanga ari ari ifite icyigisho kimwe kurenge ari ifite icyigisho kimwe kimara bishyize umutima wanjye ni iki n'iki kuko ibihe tugezemo ni uko imana irimo kutubwira ubuntu twari tugeze mu gihe umukristo ari umukristo wenyine imbere y'imana twari tugeze mu gihe umukristo ari wenyine imbere y'imana ye cyaka ifunge kitakiriho kandi n'imana ngira ngo uyu ayo mezi ibi bihe imana yarebye neza mu kristo imana yarebye neza n'ubundi kireba n'abihurire neza ariko umukristo yagaragaye imbere y'imana n'utari umukristo agaragaye imbere y'imana icyo narayigendereye muri iki gihe kwari kuganira ubukristo bwawe n'imana wowe ni byinshi ntawe nashaka kwivuga mu minsi ibiri mu minsi itatu ariko nari nafashe amagambo agera amagambo mu bice bitatu icya mbere nashaka kubwira abakristo inama ndashaka kubwira ko ibyo tugiye kuganira none unyihanganire kuko birakubwira cyane nashaka kubwira abantu inama yo kurwanya ibitekerezo bibi bituye muri bo tutari kimwe tutari kimwe kuko ibitekerezo imitekerereze yacu ni itandukanye n'imana cyari kimwe tutari kimwe yo gusubiramo bwa kabiri twaganiraga n'abantu uburyo ibitekerezo byiza bibyara ubwenge no muri kamere y'umuntu no mu buzima bibyara ubwenge ariko n'ubwenge ushima n'imana ubwenge si ubundi bwenge ariko ubwenge ubwenge bwo kumenya imana mu mutwe mu byaha ni bwo bwenge bufite ubundi bwenge gusa nyuma y'icyo icyo twavuze mu cyumweru gishize twagaruye iyo umuntu atekereje neza mu mutima akagira bwa bwenge butangwa n'imana avuga neza kuko ubushize icyo twavugaga imvugo yacu niyo yitangire yacu ibyo tuvuga burya n'ubwo ushobora kwitwa izina ukitwa uko nitwa ariko icyo uvuga icyo abantu banyitiriye niba ari umunyakuri bazavuga ngo uriya muntu w'umunyakuri niba ari umunyakuri burya niyo mvugo niyo nzira isi kenshi yita abantu amazina bahereye ku byo avuga icyo nashaka kubwira umukristo agomba guhagarara ni ugukora ikintu kiba gisimbura ikindi umukristo uba mu buzima bw'ukuri narabwiraga ngo umunyakinyoma mbere y'uko nishe kandi umuntu umunyakuri mbere y'uko nafite ukuri ubuzima bwacu bwabonye ko ari ukuri ubuzima bwacu bwe ni umunyakinyoma kuko iyo umuntu abaye umunyakinyoma abesha abaye umunsi wose akaba iyo umuntu abaye umunyakuri abaye umunsi wa nyuma nicyo kitandukanya n'abantu bagiye basitana ni imvugo yacu iva ku mutima w'ukuri umutima utaryarya umutima utabesha kandi ibyo byananiye abantu benshi benshi uyu munsi icyo twari tugiye kuganira nacyo kenda gusa n'ibyo ndaje kivuge gutekereza kuvuga ariko haza no gukora icyo cy'uyu munsi ariko ntarahagera mu kuri niba uyu mwanya wo gushima imana ejo bundi ngira ngo n'ejo
Nasomye ijambo igitabo nsoma buri gitondo. Umwanditsi avuga ngo abantu twebwe ngo tujye tutabaza Imana abantu twebwe bari bakristo kandi tukabiryarya tutazi uko twiryarya tukaba benshi tutazi uko tubeshya tukabwira Imana ngo turayikunda ariko mu mutima tutayikunda ngo kizatwereka ni iki kibitwereka nuko ngo twamaze Imana mu gihe cy'ibibazo no mu gihe kigoye ubu nsitaye ngiye gusitara ntitwari mu bantu Imana ryabaye ijambo rivugwa gusa iyo habaye ibibazo senda Imana kubera ko nahuye n'ikibazo namaze Imana mu gihe nahuye n'ikibazo ariko mu munezero ntawe ekisitaramo ngo avuge ngo mwana ahubwo wenda wavuga wabaye wavuga umuntu siko byagombye kuba babaye siko byagombye kuba izina ry'Imana twagombye kurivuga mu bibazo tukarivuga no mu kuri tukarivuga no mu bw'icyigishijo akaba ari cyo gihe bikavugwa mu bihe byose akibivuga ejo gusoma nasanze ari wasanga muri iki gihe abantu bayeshyishya muri bantu wenda bakabwiye basenga kubera ibibazo ariko yavuze ijambo sinzi ko ntumwemera ariko yarangeze ahantu abwira Imana ngo mwana wari nyakuvuga mu byishimo kuko no mu bibazo sinzawuvuga nitakuvuga nayo ibitekerezo ngo no mu bibazo sinzawuvuga ngo ahubwo ngo nashyirwa ngo ningere ibibazo guceceka ngo ariko kavuga Imana nishimo bivuga iki bakuru bivuze kugira ngo mubwire cyose mu byishimo mu gihe dufite uburyo mu gihe tukinezerewe mu gihe tugifite imbaraga mu gihe cyose dufite ubwenge muri iki gihe mujye mureka tuvuge Imana mujye mureka twambaze Imana mujye mureka kubakira Imana ntitukakurikire Imana mu matakira ngoye ntitukavuge Imana ngo ari uko twagusaba kugira tuzavuga Imana ko twagusaba kugira ariko ari Imana twavuze no mu cyake ijambo murangwa tujye twambaza imana twagize ibibazo ariko twambaza imana tugifuza ngo mama naje kukubwira ngo nzaba mama nubwo cyane nari mfite ibyishimo mfite byose narabivuze n'uyu munsi ndakuvuga ariko ni ikosa cyakora tuzabivuga kubera ko ariko twize kwambaza izina ry'imana mu bibazo kandi utarayambaje mu byishimo si byiza sibyiza mu gihe dufite uburyo mureke tuvuge Imana mu gihe tukibona uburyo tuvuge Imana mu gihe tugifite imbaraga tuvuge Imana niducuruza tukunguka tuvuge Imana nitubona imirimo ikadutunganya tuvuge Imana twambaze Imana turirimbe Imana nitugira ngo mu bibazo twambaze Imana haleluya ndabizi ko muri mu bikora ngiye kuvuga amagambo make make cyane kugira ngo nifuza kutumenyera munsi ndashaka kubasaba ngo twibwe icyo ijambo ry'Imana n'ibyo badusomye muri Bibiliya byose uwabihuza yasangamo ijambo rimwe gukora ibyiza ukabikorera iki gukora ibyiza ukabikora kuki gukora ibyiza ukora ukabikora ku gihe kandi igihe cyose nta gihe na gito kigucitse nta gihe
yego wewe tukaza mukagenda umunyabwenge ufite ubwenge bwuzuye ni umunyabwenge umenya igihe kitagaruka ndavuga umukristo umunyabwenge ufite ubwenge bwiza ni umunyabwenge umenya igihe cy'imana ahawe kwiyemye atagikoresheje uko imana yakimuhaye abahombye igihombo kitasigara abahombye ibindi bigomba byose wabiga gusa iyo wari umunyabwenge ucuruzira ucuruza kuzagaruka ibyo yahombye ariko igihe cy'imana iyo kigiye ndavuga igihe cy'imana igihe cy'imana iyo ubifashe nabi kikaguca mu myanya y'intoki kikagenda ukaraba kikagenda
abacho ibyo cyawe n'ibyo ufite icyo cyonyine ntaki naritabwiye ngo ikiguteza ikibazo kikanteza ikibazo ni ukubona kuvuga ngo nzakorera imana iki ejo byazabona Kuko, já não é nada. O que é que eu estou me
kwibaza yirako kugura kuba kongereje yuko ibiye bizaba byiza ngo ubone gukorera Imana utazigera kongera Imana ubona kongereje yuko ubone ngo ubone gukora kibi ngo ubone kuzika Imana ikizaza reka kubi no kuri ikizaza Kizaza no gutambura zo z'ibitekerezo no mu ndwara no mu bukene no mu byishimo no mu birori icyo gihe cyose kizaba ukeneye gukorera Imana witanga ufite Imana usenga Imana kuko nta mutegereza igihe cyiza ku isi wari gukorera Imana icyo gihe kizaza igihe cy'Imana ni igihe ufite cyiza cyangwa kibi Niyo mpamvu Kristo bavandimwe Kristo atugira inama dusomeye mu gihe abandi abigishwa bo bari bari bavuga ati mwigisha ntikimwigisha afite inzara yarabwiye ati mfite gukora kimwe ndashaka ko ufite uwanduye ngo kugira ngo uzarange isuku abakristo benshi bajya gukora imirimo yabo nawe batazayirangiza Barakusera ndetse basaba barabahagarara
Ele não é.